Imana ishimwe cyane, nongeye kubasuhuza mwese mu izina rya Yesu Kristo, Umwami n'Umukiza wacu. Uyu munsi tugiye gukomeza tuganira ku magambo y'Imana dusanga mu gitabo cya Zaburi 121, ndetse dusome no mu butumwa bwiza bwa Mariko ibice 9 no mu bice 10. Magambo y'Imana twabonye mu uyu munsi akubiyemo amagambo meza ari muri Zaburi y'amazamuka, itubwira uburyo gutabarwa kwacu guturuka ku Mana, aho ijambo ry'Imana ryavuze ngo nduburira amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwanjye kuzava he? Gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza, ukurinda ntazahunikira. Dore urinda Abisirayeli, ntazahunikira kandi ntazasinzira. Uwiteka niwe murinzi wawe, Uwiteka ni igicucu cyawe iburyo bwawe. Izuba ntirizakwica ku manywa cyangwa ukwezi nijoro. Uwiteka azakurinda ikibi cyose, niwe uzarinda ubugingo bwawe. Uwiteka azakurinda amajya n'amaza uhereye none ukageza iteka ryose. Amen. Mana ishimwe cyane, nshuti bakundwa bene Data, nifuje gusoma iyi zaburi yose kugira ngo yongere ikubere isezerano rishya, isezerano Imana iguhaye ryo kukurinda no kugukomeza, isezerano ry'uko Imana yiteguye kugendana nawe mu mibereho yawe, mu buzima bwawe, ariko mu gihe uyemereye. Uwiteka azakurinda ikibi cyose, azarinda ubugingo bwawe bwose. Izuba ntirizakwica ku manywa, cyangwa se icyo bivuga ni ibibazo, mu gihe wahuye n'ibibazo, mu gihe wahuye n'ibigeragezo, ntago bizaguherana. Nicyo bivuga izuba ngo ntirizakwica ku manywa cyangwa ukwezi nijoro, ahubwo Uwiteka azakurindisha ukuboko kwe. Ni zaburi irimo amagambo agendanye n'isezerano rikomeye Imana isezeranya abantu bayo, kubarinda, kubana nabo, kubatabara no kubaba hafi. Rero ni muri ubwo buryo natwe Imana yongera kudusezeranya, Imana yongera gukomeza kubana natwe mu buzima, mu mibereho, mu murimo wayo, mu byo yaduhamagariye gukora. Dukwiye kumva ko Imana iri mu ruhande rwacu, ku ijambo ry'Imana ryavuze ngo mu gihe ureba hirya no hino, ukareba iburyo cyangwa ibumoso, imbere cyangwa inyuma, nibyo bavuze ngo nduburira amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwanjye kuzava he? Ni ikibazo uyu mwanditsi wa Zaburi yibazaga, yibaza aho gutabarwa kwaturuka, yibaza aho Imana yahera ikora bitewe na situation n'igihe yari agezemo. Ahara kumva nta butabazi, ahara kumva nta kurengerwa. Ariko ubwo yibazaga iki kibazo, Umwuka Wera yaje kumumurikira ahita abona igisubizo. Niko kuvuga ngo mbonye ko gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Hari igihe tujya tugera mu bibazo bitandukanye, tukagera mu gihe kigoye twumva nta butabazi, twumva Imana iri kure yacu, tukumva nta byiringiro dufite byo gutabarwa. Ariko nshuti bakundwa bene Data, reka tube nk'uyu munyezaburi wamaze kubona ko nubwo hano ku murongo wa mbere bigaragaza uburyo yibazaga, bigaragaza situasiyo yari arimo, ariko uhere ku murongo wa kabiri yabonye igisubizo. Nawe ndongera ngo uhumurize, nkubwira ngo wumve ko gutabarwa kwawe kuva ku Mana. Ibigukikije, ibiguhagurukiye, ibyo urwana nabyo, urugamba ufite, reka nongere nkubwire ngo humura, gutabarwa kwawe kuri ku Uwiteka. Uvana amaso ku bantu, uvana amaso ku bintu, uvana amaso ku bidafite umumaro watekerezaga, ahubwo uhanga amaso Umwami Imana,
kuko ni wo butabazi nyabutabazi buri niho gutabarwa kujya kuboneka kandi gutabarwa gufite umumaro Imana ishimwe cyane. Nuko nguko ijambo ry'Imana ritubwira uyu munsi yongera kuduhumuriza kandi yongera kudukomereza mu buntu bw'Imana. Imana ibaho umugisha kandi ikomeze kubana namwe muri byose. Ibyo mbifuriza byose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.